Urumva, hari impano mbi, hakaba n'impano nziza, ariko kamemu njyewe ni impano nziza nakuzaniye, sibyo? Urayemera? Ah. Okay, ya, reka ntangire. Ndabashimiye bakunzi ba Jane Show, aho muherereye hose, impande zose z'isi, Afurika muri rusange, ibihugu byacu by'abaturanyi, turabashuhuje cyane. Abadiaspora nari mbibagiwe, abadiaspora, inshuti Ingenzi. zacu, abavandimwe bacu, inkoramutima zacu, aho muri hose mwubahwe. Ndabanza kwihanganisha wowe udameze neza, ufite ibyago, wababaye, wababajwe, mbese ntabwo uri mu buzima bukoroheye. Ihangane, ntabwo ari ko bihora. Ejo Imana izagutabara kandi izagucira inzira, kubera ko Imana niyo kwizerwa no kwiringirwa. Wowe wakoze subscribe, chéri, bwira uwakoze subscribe nawe. Uwakoze subscribe, share, comment, ni umuki no kubahwa. Sibyo? Imana ibaha iki? Imana ibahe umugisha, kandi ibyo batwifuriza natwe turabibifuriza 100%. Cyane. Cyane. Dusenga Imana. Ya. Mana Data wa twese, turagushimye, turaguhimbaje. Uri Imana ikomeye, uri Imana igira neza, uri Imana yo kwizerwa kandi uri Imana yo kwiringirwa. Umwanya nk'uyu duciye bugufi imbere yawe, tugusabye imbabazi aho tutagutunganiye. Twavuze turacumura, twarebye turacumura. Data, imbabazi zawe zibe ku buzima bwacu. Reka rero icyubahiro gikugarukire kuko uri Imana. Dutangirane nawe nka Omega, dusozanye nawe nka Omega. Urakoze, ni mu izina rya Yesu, amen. Bakunzi bacu, imvura iraguye, mutwemerere twimuke dushake ahandi hantu dukorera kubera ko imvura imeze nabi. Karame, chéri. Suhuza abakunzi bacu. Okay, nanjye ndasuhuza abakunzi bacu. Ni ukuri, aho muri hose mugubwe neza. Ikindi cya kabiri, turashimira mwe mukora subscribe uko bukeye n'uko bwije, mudahwema kutureba. Ziratumbagira. Ni ukuri ziratumbagira cyane, aho zigeze ni ukuri ni ibyishimo cyane, kandi turabishimiye ku mutima. Peace and love. Yeah. Subscribe ziratumbagira. Ziratumbagira, ni ukuri ziratumbagira cyane. Cyane Na cyane. views noneho ni ukuri Yo, zikwirukanka. Ni ukuri kandi koko ntabwo ari blague, turabyishimira Cyane. kandi tubiha agaciro gakomeye. Mwebwe mudashobora kumva uburemere bw'agaciro duha ibyo mudukorera. Hari aho twavuye, hari n'aho tugeze, kandi aho tugeze ni ukuri naho kwishimirwa. Naho kwishimirwa cyane. Hari intambwe tubona nziza kubera ko tubafite. Ni ukuri. Tubafite ntacyo tuzabura. Tubafite muri inkomezi zacu. Tubafite, ni mwebwe mudufashe amaboko, ni mwebwe ba Mose bacu. Yeah. Amasa. Ni Mose hagi cyangwa Mose afite uwamufashe amaboko? Oya, Mose, ya, tuvuge ko ari ba Mose, ntacyo sibyo. Icyo nzi njyewe ni ba Aroni. Ba Aroni nibo baba ari abantu Baroni ni babi. Ba Aroni ni abantu baca intege cyane. Bacana intege, ati "Twaragufashije." Babona usubijwe, bavuga ati "Twaragufashije, Yego sha, twagize gutya." twaragusengeye. Kandi mu by'ukuri ibibazo byaraje bakirukanka. Abo nibo bita ba Aroni. Twarabaye kuri YouTube yacu, bareba bakiruka, nta wakanze subscribe ngo adufashe, ahubwo Bakaduca yabona intege. tugeze aho tugeze, agahita avuga ati "Burya narabasengeraga." Ariko daddy, Karame, dufite chéri. inkoramutima Cyane. tuzi, Ni ukuri. kandi nabo barabizi ko tubazi kandi turaziranye. Ni ukuri pe. Dufite abaretse kuba abakunzi baba abavandimwe, ubu ni ba sister banjye, nawe ni ba brother Ni bawe. ukuri. Turabakunda cyane. Ku mutima. Kandi duha agaciro ubwitange bwanyu muduha, duha agaciro urukundo rwanyu muduha, N'umwanya. duha agaciro umwanya wanyu muduha. Uzi ko hari abari hanze bafata ikarite bagashyira muri telefone yabo, Ukuri. bagahamagara twebwe, Cyane. twebwe Cyane. twumva ko ntacyo, tubabarire tuvuze. kuvuga gutyo, ntacyo tuvuze cyangwa se ntacyo tumaze kuri bo, akaba ba bantu badafite icyo badushakaho tuzabamarira, ahubwo bakaba ari ba bandi baspendinga ku bwacu. Yes. Babonye agaciro kacu. Baduhaye Ya, agaciro baduha agaciro. nk'abantu. Yes. Ntabwo nzi uburyo twababwira twishimira urukundo baduhaye. Ni ukuri. Turabashimira mwebwe mwabanye natwe, turabashimira mwebwe mudukomeze umunsi ku wundi. Chéri. Karame, chéri. Hari abantu Ntabwo ndi chéri. Daddy. Karame, chou. Noneho nanjye niba ari ibyo nyite mami. Mami. Ah, nyina data karabarya, noneho baraje bavuga bati ndata nyasha nyasha nyasha. Eh, kabarya, hari ikibazo se? Kabashengure. Ya, okay. Mbwira abantu babiri bagushimishije mu buzima. Banshimishije mu buzima, harimo nawe. Sha, ni nka bane, ni gutyo, ariko Nakubajije babiri. Babiri bo, umuhungu wanjye, sibyo, na chérie nawe kamwemo chérie uranshimisha. Vuga abantu Nawe. babiri bakubabaje mu buzima. Bambabaje, ni uwanyifurije ko nabaho nabi cyangwa ntifuza iterambere ryanjye, ya n'uwagize ute n'isaha n'utwanga kandi ntacyo tumuhora. Ya, abo ni babiri. Ni babiri. Okay. Hanyuma nawe mbaza. Nkubaze? Ntabwo wambwiye ko nambaye neza. Njye nta n'ikintu nakubaza. Nguciye amande. Nta kintu nkubaza, ahubwo gusa icyo nakubwira, njye ndashaka kugira ngo hari icyo njye mfite ku giti cyanjye nshaka gukora. Ntabwo nambaye neza? Wambaye neza, just wambaye neza, ariko hari icyo mfite kuri njye nshaka gukora, ariko wambara neza, wambaye neza Iyi cyane. kanzu nambaye ni yandi Uri smart. Umukunzi wacu yatuzaniye mu kiganiro, abakunzi bacu babibona. Ya, nayiberetse igaragara, none nyiberetse nyambaye. Ese abantu ubizi ko uri kwijijisha? Oya, ni uko hashize iminsi, just urumva, niyo mpamvu hashize utunsiho, ntabwo nabyibukaga, sinabyibukaga, ariko mpise mbyibuka ko koko byageze. Ya, rero hari akantu nshaka kugukorera, ntugire ubwoba ngo ni intuza, ngo ni Ni prank. Prank zagutera ubwoba, ariko ntugire ubwoba, sibyo? Humura. Hari impano mbi, hakaba n'impano nziza, ariko kamemu njyewe ni impano nziza nakuzaniye, sibyo? Urayemera? Ah. Okay, ya, reka ntangire. Urabona uri kureba ibi bikapu uko biri hano bitatu, wenda cameraman nawe abyerekana agufashe. Ibi bikapu ari bitatu, urabibonye? Urimo kubibona? Ugiye gufora ahantu hari impano nakuzaniye. Nka data. Ya, ahantu hari impano nakuzaniye, fora, mufata kimwe ugishyira aha, uhereke abakunzi. Ndaguha amahirwe atatu yonyine, sibyo? Ndaguha amahirwe atatu, naba nkugize kubera ko ari bitatu. Ndaguha amahirwe abiri, amahirwe abiri. Ubwo nubunanirwa, ubwo biraba ari ibyo, sibyo? Mpere kuri kimwe. Mpera kuri kimwe ushaka, nta kibazo. Kizane hano ugire. Yanjye ni impano kiwe? Wanguriye agakanzu. Birebe nyine, urebe. Nta kintu kirimo, nta kintu uzi kirimo, nta kintu. Ubu kumbeshya ni ya maprank yawe. Oya, komeza mbo wakibuze. Nta kibuze do, nta kintu kirimo. Nyine nta kirimo. Havuyemo za bombo zanjye. Oya. Havuyemo bombo zanjye nabitsemo, ndazibagirwa. Ntabwo ari byo mbo. Andi mahirwe ya kabiri. Ndebe mu kindi. Reba mu kindi. Irimo hari irimo ikanzu, nta kintu kirimo. Niyo kuki wiheba utabanje kureba hose? Do, ntacyo, nta kintu do. Niyo kuki wiheba utabanje kureba hose ngo ubanze urebe? Iri muri hariya ni ikanzu, ndabizi ni ikanzu. Ubizi Nakubwiye se ngo gute? Naguze nkorera surprise wowe api. Okay, bari tubirebe. Ni ikanzu y'ubururu. Icyo ni icya kangahe? Ni icya kabiri. Ubuzemo. Nayibuze. None se ko naguhaye amahirwe abiri, abiri yabura ntarangiye? Si hasigayemo ikindi gikapu? Nyine ko ngenda naguhaye abiri. Aya, ndarebamo hano. Sawa, nawe urebamo. Irimo hano ni ikanzu cyangwa ni iki gikapu wanguriye? Nta kintu kirimo. Ndi gukuramo imifuniko, nta kintu kirimo. Uzi ubu waje kumbeshya hano ngo wanguriye impano, nta kintu kirimo. Okay. Nese urakibonye? Nta kintu kirimo. Bo wihangane, sibyo? Nihangana, tuzajya umbeshya imbere ya kamera. Ntabwo nkubeshya chou, sibyo? Ntabwo nkubeshya, ambabariye kuba nkubeshya, sibyo? Nashaka kugira ngo umenye ukuntu bimeze, nashaka umenye ukuntu undakarira noneho kubera kiriya kintu cyabayeho cya prank. Nashaka kugira ngo ndebe noneho. Mbese n'indi prank wakoze? Oya, si Iyi ni prank. Si prank rwose, bakubeshya. Sure. Iyi nta prank mbonye. Mwana we. Wari uzi ko ari prank? Ntabwo uzongera kunkorera prank. Sure. Hari umuntu wambwiye ngo nongera kunkorera prank ibabaje, uzi nzakwereka ko mbabaye. Ubu rero ntabwo mbabaye. Urababaye ariko ntabwo urimo kwibabaza. Ubu kwereka ubwira umuntu ngo amuzaniye gift ntayo. Ariko urambabariye, sibyo? Ntabyo nkubabariye mu bantu. Ntayo ko byahindura isura. Okay, sure, nemeye ko abakunzi bacu ukuntu nzakubabaza, sibyo? Ntabwo nzakubeshya, ntabwo nzagira uti abakunzi bacu bambabarire. Uzajya uhora usaba imbabazi buri munsi. Uretse ntabwo uzi imbabazi ngiye gusaba, ntibambabarire. Ngiye kugira uti impano ndayifite, sibyo? Ndayifite. Reka nze banyihanganire gato, ndaje mbanze nyizane, sibyo? Bakunzi bacu, ndaje mbanze nyizane muzanire. Genda nsigare mbabwira, genda nsigare mbabwira bakunzi bacu. Ibi bintu ni ibiki? Umuntu yankoreye prank irambabaza, namwe murababara. Arangije none reba n'ubu ngubu arimo arambeshya ngo yanguriye impano, kandi impano ntayo yanguriye. Ubwo ngubwo bisobanuye iki? Njyewe naza n'ibintu bya prank, noneho ibintu nzamukorera ni Imana ibizi. Nzamukorera prank nuko azareba ikiganiro, nayo ngiye kuyibabwira, ariko nzamukorera prank yayindi imubabaza. Umva azumirwa. Reka aze gusa azanye urutwi cyangwa ndumene mudihe mukubite inkonji, ngo kubita inkonji mu mutwe, yibeshye aze nta kintu azanye. Sha mbiretse arambona. Mumbwire muze kuca mu gikari, mumbwire prank nzamukorera izamubabaza, ariko simbuze kuyishyira kuri comment. Araje kanogenda kano. Noneho ka kantu karihera. Gaki sinakubwiye irimo hano n'ibikapu birimo ubusa. Oya, akantu ko kugira, sinzi niba kagize. Gaki utuntu wamuye ngo nkubikire. Tumenye hano. Si ubundi urarwaye, wakomeretse? Nakomeretse, ntacyo. Ugiye Bo. Nihe hari igisebe? Mbo noneho ukuntu ugiye kugenda, sibyo? Bakunzi bacu, aha ni bya bikapu ngaruye bya bikapu. Noneho nkuko nari mbivuze, nabuze ati noneho ndayizanye, mbonye ukuntu ababaye, anavuga ati noneho ntabwo ababaye kubera prank, kubera iki? Mbo noneho ndabizanye, ndabigaruye, harimo noneho impano irimo. Ariko noneho umuntu kugira ngo ukinisha uramuzi. Noneho kugira Jewe ngo ujye unyinisha, ariko ntugakinisha abakunzi bacu, kandi bazagukubita. Ntabwo bazankubita kuko barankunda, baba bazi ko ibyo nkora bahita babibona Birimo ko ubwenge biba bwinshi. bigize. Oya, nta bwenge bwinshi, ntabwo mbwirata cyangwa iki, oya. Gusa njya kugupfuka mu maso, urihangana. Ndetse ndayireba bipfutse? Ni wowe urahitamo, si mwiza esheshatu ndashyira hariya n'aha ngaha n'aha, ubundi wowe uhitemo. Banza upfuke amaso, ndaguha amahirwe nanone abiri noneho yonyine, sibyo? Amahirwe abiri kandi si mama nanjye ndagavana. Kandi nakoze sida hano kari ntabwo tugira gutya urimo kureba, ntabwo urimo kureba, sure? Ntabwo mbona. Sawa, noneho ikintu ugiye gukora Si ubu uramfuka ibipfuko mu maso gedi mu Ngiye kubicangacanga ibi bikapu, simbigire uko byari bimeze wowe ukireba, sibyo? Bicangacanga wowe uhitemo, sibyo? Urakabakaba, simbizi kabikaba niba ugira utakugusa nize kutanga kundeba. Okay, ndaguha amahirwe abiri yonyine. Ngaho hitamo kimwe, hitamo kimwe muri ibi ngibi biri hano, nturebe. Okay. So ndafungura imashini ndamenyereye. Ntacyo igira gutya, hano twashyizemo ka reserve, banza urebe gutya, fungura. Ubonyemo iki? Nta kintu kirimo, njyewe ntabwo nshaka gukomeza kunyinisha bene aka kageni. Ya kabiri. Upfuka rero. Ya kabiri, ugiye ku cya kabiri, sibyo? Ariko ntundebe. Aha n'icya kabiri, jya ku wa kabiri noneho ufate icya kabiri. Bigiye kuvamo. Ni ugutoranya, ntabwo ari ukupfa kugira. Bigiye kuvamo. Ntacyo. Gusa kano kantu gahambirire, dore ngo ufashe n'ubundi nizirike, ni njyewe wakwizaniye. Reka njye ngira nkugira gutya nyine. Nyine reka nihambire. Ihambire. Cyo kora nimara kwihambira. Mbere yo kwihambira banza urebemo hano, si kandi wakizana igikapu. Ntacyo, ndumviriza. Kuki se wumviriza? Wakumvishije. Reka abe ari jye wihumya, ntacyo. Ni ukwihumya, okay. Si gutya. Okay. Imashini iri he? Ngiyi. None ndimo gufunga. No gufungura, ya. N'ubu ngubu nta kintu. Ubundi mufuka. Hejuru. Hano. Nta kintu kirimo. Ngenda byihoreye. Mba. Hasigaye N'ikindi. Ikindi. Gifate. Cyamwegereza. Nawe kikwegereza. Kiraremereye sa. Sa irimo. Kini irimo kiraremereye. Irimo? Aha. Ibintu byose nkoramo bizane. Ntibuzana nyine. Turebe. Harimo n'ibindi nabyumvise. Ni ikoboyi yanjye. Ni ikoboyi nazanye gukorana ikiganiro. Byarangiye. Si byarangiye? Ubona ziracyarimo. Ni ibyo. Kora makoboyi se. Harimo ibindi? Nta kindi kirimo. Ubwo ni ibyo ngibyo. Mpambure. Hambura ntacyo. Ubonye nkubeshye noneho? Ntabwo mbeshye. Ni amakoboyi wazanye mu kiganiro. Iwe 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 iwe. Kino kora kinini. Banza ni imyenda isa. Imyenda ibiri isa. Imyenda isa cyane. Kuyuzana si amabara atandukanye. Oya, nazanye isa ibiri. Iwe iwe shiri ni keza. Iwe iki ko ari kinini. Ntabwo kizanywera. Nacyo ni icyawe uzajya ucyambara. Wajya ugira ngo nakitumyemo. Hari icyo se? Ntacyo ni icyawe, nacyo ntarebe. Iwe iwe iwe. Si ibyo. Oya, imwe ni iyawe. Uso yagukwira. Oya, ntabwo yankwira. Ni ibyawe. Iki? Ni ibiki ko ugize ubwoba? Humura, humura. Nizeye ko utarimo kurira. Sibyo? To. I love Bertrand, yes. N'ubundi ubwo se wanyanditse "I love Bertrand" yombi none? Yombi. Yambara yose si gutyo. Yose uzajya wambara. Nagira ngo nawe nzangurire wanditseho "I love Jane". Mana, mwah. Wow. Bivuze ngo fata gutya, nanjye fate gutya gutya. Uyisuma noneho uyisuna nyihera umupira. Bivuze ngo gira gutya. Bivuze ngo nanjye ngire gutya. Ukuntu numva twahita tuyambara. Oya. Wow. Ni impano, ntabwo umuntu Wow. atayambara. Uzayambara, sibyo? Thank you. Mwah. Urakoze. Ya, nawe urakoze. Ntabwo nagukinishije. Oya. Awandakariye. Mana we. Sawandakariye, sawandakariye. Chérie, ndagukunda we. Nese ko utampaye n'ipantaro? Wampaye umupira wonyine, nta n'ipantaro. Ntabwo namenye iyigukwira. Nuko utanditseho. Ntabwo namenye iyigukwira. Nese ntibiba biba bigaragarira hano? Si ngaka? X large ni yande? Ni X yanjye. large ni iyawe. Iwe tuzakora ikiganiro tuyambaye. Double ryari? X large. Mana we. Yanjye. Iyi ni iyawe. Izagukwira se kuri munini? Zankwira, zankwira. We chérie, iyi surprise kuko uyikoze. Njye nabanje kwipima, ariko ahubwo wowe ikibazo ni kuri wowe. Nanjye uranzi. Asa Kuzi nyine nagereranyije, ntabwo niba bigukwira ubwo niba bitagukwira, ariko Wakoze. nagereranyije. Wakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Okay. Bakunzi bacu, ndishimye ku buryo mutabyumva. Ndumva sinzi ikiganiro tuzakora twambaye imyenda ukuntu kizaba kimeze. Sinzi ikiganiro, Mana yanjye. Chérie, mbabarira, iki kiganiro tuzakora nambaye imyenda Cyane pe. unyemerere pe, nzakigiremo uruhare runini mu kukiyobora. Nta kibazo. Kuko numva afite amagambo menshi nzakubwira muri icyo kiganiro, numva afite amagambo menshi nzabwira abakunzi banjye muri iki bacu Bacu, muri iki ya. kiganiro. Ya. Na ba bandi ariko bavuga ngo "Jane, turagukunda", nibo navugaga, bamwe barira wankoreye prank. Bariya rero, bariya babonye ko noneho ntamubabaje. N'isaha nje kubyerekana ko ntabwo nigeze Ni mu nkubabaza. rwego rwo kunsaba imbabazi. Mu rwego wenda n'ababibonye nabi bakabona ko ari ikintu kibi nakoze. Hari benshi babigaye, bavuze ati "Yo, ni byiza", ariko Byababaje kubabaza cyane. ni bibi. Yo. Ariko mu by'ukuri ntabwo namubabaje, biri aho Prank. ngaho. Prank ni ikintu kibaho, uba ugira ngo urebe mugenzi wawe uburyo yifata mu Yifata, kibazo. yes. Ya, urakoze cyane chérie, ndagushimiye. Uranshimiye? Yego. Urishimye se? Yego. Cyane? Yego. None se ko nashakaga kukubwira akantu kamwe, uranyemerera? Nanjye se nenda ndashaka uzampa impano, noneho njye kwisabira. Urisabira se umuntu? Cyane. Wisabira impano? Cyane. Reka reka. Urumva niyo mpamvu nagusabaga iyo mpano, ariko simbizi uko ubyumva wowe. Ubu ni inyungu, uzavuga ngo ni uko wari wayinsabye, kandi nkimara kubona izi nari nayiteguye. Okay, ariko nanjye nakubwiraga ngo nzaguha impano, sinabikubwiraga? Ariko ntabwo wari uzi umunsi. Nubwo mbikubwiye gutyo, ariko umunsi ntawe nzi, kereka umbwiye umunsi. Wabwiye se umunsi sha n'isaha nkamenya. Menya ngo ndabizi uri, ahubwo urimo urashaka kugira ngo umenye igihe nanjye nzabikorera, kuko urabizi ko nanjye ngomba kuyiguha. Nyese Wagira ngo wabimubwiye. umenye iki gihe jyewe nzajya gukorera ibintu by'ubucuyi, guha impano igutunguye cyane urire. Kugutungura se bijya biba? Ntabwo wantungura, urabizi nawe. Use Sibyo? uzi ko anniversaire yawe itari hafi? Nato urabimbwiye. Ushobora kutayifata igihe uyigirira, nkayifata mbere cyangwa nyuma. Ah, kuri mubi. Mubi sana. Ah, mbaya. Mtu mubaya, ya niko nshatse kuvuga. Daya mbaya, Yesu we, ngo mbaya. Bakunzi bacu, nakoze chérie, reka dusoze tugende. Sha, nanjye ngiye gutegura impano nzaguha. Ah, chérie, ntabwo ari itegeko kumpa impano. Oya, nzayikwihera. Njyewe basi gato, njyewe ni ikintu, njyewe nubwo utayemo, njyewe nkaziguha. Yo. Nubwo nabona nyinshi nkaziguha. Yo. Ndashaka ko. Hari ikintu byibura uzabona ko nahinduriye mu buzima bwawe, Imana yamfashije Kandi guhindura, ndakibona. Sibyo? Kandi nkibona gihari. Si njyewe, n'Imana izaba yabikoze, sibyo? Ariko ndashaka ko hari ikintu byibura uzabona muri wowe, sibyo? Singukunda gute? Cyane. Cyane. Nese uzongera kuvuga ngo ntabwo ngo nakubabaje Cyane. None se nkubaze, ndetse nkubaze gato. Nkizana biriya bikapu bya mbere nkabishyira hano ukaburamo ikintu? Nababaye. Wababaye. Ese wari untagiye kumva nawe icyizere? Oya, ntabwo, nta kintu cyatuma nguvanaho icyizere. Wahise utekereza ko ari bya bindi Ahubwo byawe. Nahise mvuga ngo ni prank yindi uhise uzana yo kumbeshya ngo wazanye iki ngiki. Oya, nawe nazanye Kandi prank prank. yo kugutungura, sibyo? Yo kugutungura kandi ku kintu cyiza, nawe wiyicariye ku buryo utanarabukwa n'uko bimeze. Ndashaka kureba ukuntu nzajya nama cyangwa nigere ndebe ndayirarana ku musego. Ino myenda ntabwo niraza mu ivarisi, ndayirarana ku musego, njye byuka nyirebe mu gicuku. Ndahiro. Cyagiye se wanguriye inkweto nkaziraraza iruhande rw'umusego? Ah, cyane ko dukunda utuntu tw'impano. Nkunda impano, nkunda abantu Impano bampa cyane. impano. Ni ukuri. None se nicyo wavuga wumva kigize abakunzi bacu cyagira cyaba wenda ukabansabira imbabazi ababibonye nabi, sibyo? Barakubabarishije. Aya ntabwo wambabarisha, ndabizi. Aya, abakunzi bacu, daddy wanjye arambwiye ngo mubasabire imbabazi. Uzi ko nazongera no kumuha no kugukorera prank? Oya, njye nzazi gukora ariko z'umufiririzo nzazi gukorera. Yego, ntabwo uzajya kunkorera prank. Uri kunyibikira, ndabizi uri kunyibikira buriya, ahubwo wayiteguye. Oya, Iri oya. hafi aho. Oya, oya, Bakunzi oya. bacu, mumubabarire, dore ampaye gift yo kunsaba imbabazi kubera ko kuri prank nababaye. Ariko nyamara prank ntabwo ari mbi, bijya bibaho mu buzima kugira ngo urebe reaction y'umuntu yakwitwara ate mu kintu runaka habayeho gutya na gutya. Ya, rero arambwiye ngo mubasabire imbabazi ku bw'izi gift rero ampaye, ngira ngo namwe nituzambara dusa mu kiganiro muzamubona ari byiza, namwe mubabarire. Muri comment turashaka kubona ko mwamubabariye, kuko yarababaye cyane, nawe yarahungabanye, aravuga ati: "Eh, Jane ukunzwe kuri ruriya rwego, ngukoreye prank nabanje no kubibabwira, ariko barangije kandi barababara kandi bari babimenye." Ati: "Bigaragara ko ufite abantu bagukunda cyane." Bakunzi banjye, ni muri abanjye kandi muri nabi, niyo mpamvu nababaye, akabona ko namwe mwababaye, akavuga ati: "Reka njye gusaba abakunzi bacu imbabazi." Rero mumubabarire. So, chéri, tugende dusoze ikiganiro, tugende. Yes. Reka dusoze ikiganiro tubwira abakunzi bacu iki? Abakunzi bacu turababwira Bakomeze ngo gukora share, n'abatarakora subscribe bayidukorere, badushyigikire. Badusige n'abandi, ni ukuri. N'inshuti zanyu muzibwire, ni ukuri tuzatubaha ibintu byiza, kandi ni ukuri tubafite ku mutima, kandi tuzabaha n'ishimwe, ishimwe ritari rya rindi twagize. Twabahaye. Twabahaye, tuzabaha irindi noneho nk'abakunzi bacu n'abafana bacu nabo barimo bose, tuzabaha ishimwe. Icyo twakora ni iki? Twasezera, sibyo? Kugira ngo tugende. Ariko nakagaruka. Tubasezere, nakagaruka, ariko mukomeze commentaire mushyireho, ni ukuri. Mumbabarire, mumbabarire nk'uko yabivuze. Murakoze. Twarabashimiye zabaye 50, twabonaga ari nyinshi. Turabashimira zabaye 70, tubona ari nyinshi, zigeze mu 100 na Imana ibaha umugisha. Na subscribe zirimo gutumbagira, ni ukuri. Bye. Bye bye, ni ukuri.